Yesu nashimwe cyane bene data nshuti z'umusaraba, turacyari kwitegura amasengesho ya Pentekote. Yatubwira ko twahawe umwuka wera wo kubana natwe iminsi yose. Dusomye mu Baroma 8:26 haravuga ngo uko niko n'umwuka dufasha kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwo n'ihimeneho itavugwa asabira abera nk'uko Imana ishaka. Ndashaka kukubwira ko iyo dusenga dusengera mu bikomere, dusengera mu marangamutima, dusengera mu mateka, dusengera mu mitekerereze nyine ya kimuntu, dusengera mu byo tubona, mbese usenga kubyumva. Buriya njya ntekereza uburyo ki Imana yatubwiye ko turi abana bayo ariko tukatwanze kubyakira no kubyemera. Ubwo bisobanuye ko niba utanashobora kwakira kuri umwana w'Imana kandi utanabyakiriye nakumva, kuko Satani nawe arabizi kuri we, ariko ikintu agukorera ni uko ahora akubwira ko utari umwana w'Imana, agashingira ku bintu nka bitatu. Icya mbere, hajya kureka intege nke zawe, ahubwo umuremyi yavuze ngo Satani yanyimukije gukiranirwa kwanjye. Hari n'igihe nakwereka ibyo ubuze abandi bafite, hari n'igihe abantu banabikubwira ati ibyo usenga ni ibiki, niba uri umwana w'Imana kuki ubuze ibintu? Kandi bikubayeho byabaye no kuri Yesu. Yesu nawe nubwo yari umwana w'Imana, Satani ntiyatinya kumubwira ngo niba uri umwana w'Imana, kandi abibwira umwana w'Imana. Satani ntiyatinya kubwira Adamu na Eva ngo muramutse muri kino giti ngo mwasa n'Imana, kandi basaga nayo. Nkeka ko nawe ujya uhora nayo majwi. Nita ku byo wakoze kandi nabyukundi, ati ni wowe ntaba naje nshaka, kuri wanjye ndagukunda. Umusango ufite ipfunwe n'isoni z'ibyaha byawe, wamugeremera akakubwira uri uwanjye ndagukunda. Ariko noneho ikintu umwuka we aramaze rero, icyo nashaka kuvuga ni uko umwuka we mu bintu byinshi tuzakomeza kurebera hamwe atumariye, ni uko atwibutsa ko turi abana b'Imana. Ariyo mpamvu tutaka tuti Aba Data, bivuze ngo turi abana b'Imana. Umunsi uzagira amahirwe yo kubitekerezaho no kubyakira, uzahindura uko utekereza, uhindure uko wizera, uhindure no kusenga, uhindure no kubaho. Ibyo rero nibyo byatumye Imana yohereza umwuka wayo mu mitima yacu kugira ngo twakire ko turi abana b'Imana. Kubera ko dufite abantu batubyaye banatwanze, bigatuma rero bavuze ngo uri umwana w'Imana, uhita wibaza nyoko cyangwa so uburyo baguhemukiye, ugahita wumva iryo jambo ntacyo rivuze. Ariko ku Mana bifite icyo bivuze. Uyu mwanya rero nagira ngo mu kwitegura Pentekote, kwitegura iminsi mikuru ya Pentekote, nkwibutse ko uri umwana w'Imana nubwo usanzwe ubizi, kandi nkwibutse ko Satani nakongorera mu ntiri ngo nturi we bitewe n'ibyo uvuze, uzamubwire ngo nubwo mfite ibyo mvuze ariko ndi umwana w'Imana. Ko na Yesu Satani yamucunze ari mu masengesho, ari mu masengesho y'iminsi 40 ngayo arangije yashoje, amubwira ngo niba uri umwana w'Imana hindura aya mabuye ahinduke umutsima. Yesu aramubwira ngo simbihindura, kandi ndi umwana w'Imana, kandi nzi ko umwana w'Imana adatungwa n'ibigaragara gusa, atungwa n'ibindi Imana ivuga. Nawe rero ukwiye kujya ubwira Satani ukamubwira uti ndi umwana w'Imana nubwo mfite ibyo mvuze, ndi umwana w'Imana nubwo ntuye hano, ndi umwana w'Imana nubwo nsa gutya. Uzi impamvu uri we? Imana isa nawe mu mwuka, kuko uyu mubiri uzabora. Ntabwo Imana ibora rero, ubwo Imana itabora ubwo asa n'Imana mu mwuka. Ukwiye kubyakira, ariko umwuka wera niwo utuma ubasha gusenga nk'umwana w'Imana. Nimba mbikwibutsa ariko mba nkubwire, nutekereza kuri umwana w'Imana ntabwo uzaganya, tuzakora ibyaha, ntabwo uzabura ishimwe, kandi amaganya ndetse n'ibyo abantu bakubaza
uzabona igisubizo. Ikintu cyatumaga Yesu abona ibisubizo yari yisobanukiwe. Satani no atera urujijo, ashobora kuguteye nawe uhurya wibaza niba Imana ikuzi. Hari abajya bambaza ngo ese Imana iranzi cyangwa Imana irankunda? Ubwo se umuntu wabaza ngo Imana irakuzi kandi irakubyaye? Umuntu yabwira papa we ngo uranzi kandi yarakubyaye? Niyo mpamvu ujya umubwire ngo umwuka wera mu byo atumarira adufasha kwisobanukirwa, adufasha kwimenya, kandi umwuka wera adufasha gusenga, agafata amasengesho yacu dusenga twambuye umubiri akayashyira muri mu rurimi Imana ivuga, kuko wowe uvuga amasengesho mu rurimi rwawe no mu maganya no mu mateka, bigatuma Imana ihitamo kugira ibyo iguha itita ku masengesho yawe. Ubwo ibyo bindi Imana iguha rero ni umwuka wera wabigizemo uruhare. Kaba mboneho gusaba ngo umukumugire ufatanyabikorwa wawe, umuvugizi wawe, kandi ni nacyo ashinzwe. Imana iguha umugisha. Pantekote nziza. Amaraso.